urugo ndarugiyemo nyine baratwikuruye baritahiye nanjye ndasigara nyine ngiye gutangira kwa Africa Formule saza bakubwiye muri Bride Shower ndatangira mpera ku murongo ariko ntikiza ko yabonye ko ari kuba nasaze aranyora umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ageze abona c'est trop ni byinshi cyane narangicara nkubwire ibyo biru wabyihoreye ibyo biru wabikuye hiye ibyo ni ibiki fani niba atari ibanga ni nk'ibiki ngo barubwire mu basiga utuntu tubiri nawe arabikora cyane noneho hari umugabo rero utabona kubyibura agake uri kumuha cyangwa se uri gushaka ko kongeramo akandi kantu dukunda kubyita gucana itara gucana kandi gatara mu nuko gucana itara ducana itara hari igihe mbwanire kandi cyane umenya ryarazimye we rero yabonye icyo kintu ugomba kwiga mugenzi wawe ukamumenya akunda ibi yanga ibi nawe uko uri kubyiga we nawe niko agomba kubyiga. Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira mbaye ikaze kandi kuri Host TV Show mbaye ikaze mu biganiro byacu nkuko mumaze kubimenyera rero hari ibiganiro byinshi tugenda dukora bitandukanye uyu munsi rero noneho ndi kumwe na couple murabibona imbere yanyu naba jeune ni beza ni couple nziza ushobora kwigiraho ibintu byinshi nibo tugiye kuganira uyu munsi badusangize bimwe mu byaranze urugendo rwabo rw'urukundo mbaye ikaze rero ikaze mu kiganiro cyacu mbaye ikaze nabo Murakoze cyane. Amakuru yanyu ko mukonje amakuru ni meza murakomeye muratangira rero mwibwira n'abakurikiye ikiganiro cyacu kuri Host TV Show. Murakoze cyane tubanje kubashimira yuko mwatusuye yego mu kwivuga turi umuryango w'umugabo n'umugore wanjye n'uyu nguyu yego n'umwana umwe wow ubwo ibindi byo mwaza kugenda mutubaza amazina yanyu bongeye bakaba banyita ufite Yesu Rugamba Samuel nawe nkuvuge nivuge nitwa Marie Elfani Uwayezu ariko muritiranwa yitwa ufite Yesu ngiye nkitwa Uwayezu ariko mfite n'akazina nyine k'ububyeyi bakunda kunyita mama Elwin ubwo urumva njye nitamba papa Elwin umwana yitwa Shimwa Rugamba Elwin René. Wow. Umwana wanjye ngari ki mu kwa munani le 21 aruzuza imyaka 2 mwashaje ufite umusore w'imyaka 2 rwose hanyuma se mbere yuko ninjira mu kuba muri yuko ninjira mu rugo mindani kuba mbabaza igihe mumaze mwimariye ndagira ngo none mubanze mutubwire kwanza ubundi mwamenyanye mute. Kumenyana ni njye rero bivuge kumenyana ubusanzwe hashize igihe kinini tumenyanye ariko atari ukuvuga ubushuti gutya kumenyana nyine mbese twahuriye muri famiye hari famiye twahuriyemo ubwo niho twatangiye kugenda tumenana ariko bisanzwe hashize imyaka myinshi hashize imyaka 2012 ariko ubwo urumva twahuraga mu mafamiye cyane gutyo muraba muziranye bisanzwe nta bintu by'urukundo ari ukumenyana bisanzwe ubwo urumva rero igihe kiragera kurumva abagabo uko bigenda nyine ukaba igihe kigeze avuga uti ese wagira ikintu nkora ariko nza kubona yuko nyine hari umuntu nkunda kubona cyane ndavuga nti buriya wagiye icyo mvuga hagati ubwo mwari inshuti uretse kuba mwarahuriraga muri famiye ubwo urumva ubushuti ni busanzwe kubera guhura muri famiye ubwo urumva muhuye n'umuntu ntago biba bikiri bishyashya oya nyine ababaye nk'umuvandimwe wawe bishyashya mukajya muganira mwahura mukaganira aya makuru ki bisanzwe ariko ubwo nibwo naje kuvuga ni rero
mugezaho icyifuzo nko muri za 2015 nibyo gutyo ntabwo byari byoroshye nibyo nshaka kumenya ntabwo byari byoroshye ubwo urumva umuntu mwari mumaranye igihe muziranye gutyo kugira ngo ujye kugira icyo utangira biragorana utangira kuzana ibintu ngo biri seriye bikomeye usubiza ibibazo byinshi cyane iyo byagenze bityo ariko nyine hari ikintu icyo gihe nyine abimbwira urumva hari ukuntu umuntu aba afite ibyo yapanze nyine nabaho ntabwo ari nonaha yego ndi mukuru ariko ndumva ntarageza igihe cyo gutekereza iby'urugo cyane cyane ko nari mfite na scholarship yo kujya kwiga muri Canada muri 2016 ariko nkatekereza se nkamurushya ufite nkamurushya ngo uzategereza manze mbanze mve kwiga ngaruke nkavuga no ariko reka nkubwire burya sinzi nimba abantu bose bijya bibabaho umuntu uzi hari umuntu nyine muhura ukagira ukumva akantu ari memsi udashaka kuhita ubigaragaza aho ngaho ariko urebye ukuntu kwitaho iki muvugana ubwo icyo gihe nyine umva bimbwira ntabwo yahise arekera kwa kundi uvuga ngo okay ndamubwiye nanjye niwe muntu nitabaga telefone ye kugeza saa 8 z'ijoro navuka mu buzima bwanjye mwahereka sangahe Yezu we umva nkubwire noneho icyo kintu rero nkabona n'ukuntu wenda tuza kubigeraho message anyohereza uko ziba zimeze ukuntu aratuje ukuntu avuga ibintu atuje atari no kubeshya numvaga nkunda umusore muremure ntabwo meze nk'uku nkumva birimo ariko nkumva none mfite umutima w'uko ngomba kwiga bigeze aho nyine uvuga ntiyarangoye byaragoranye cyane kuri uwo muntu waba ufite izo poroje nyinshi arimo arakurushya arashaka kujya kwiga nawe wakunze kandi urashaka urugo urumva nyine ni urwo rugendo twagiye tugeramo kurinda bigeze 2017 yego yaje kuza kukwemerera gukundana nyine na 16 urumva na rikose nagiye gukora i Paris ndagaruka y'amezi 3 noneho haza kuzamo n'indi periode nyine itaragenze neza muri famille harimo petit frère wanjye warwaye ariko icyo gihe niho yaje neza kwa kundi umuntu ubona kwitayeho bimeze neza hama nyine ubwo nyine mbwira mama uri kubibona rwose ndumva kwiga nareka nimba nshaka kuzajya kwiga nshaka no kubikora turi kumwe tayari nawe byari nabikubwiye hari umuntu muhura atari uko afite ibya mirenge ku ntenyo simbizi atari uko ari kuguhuma amaso nimba ariko nabyita ariko ukabona ijambo riruta ibyo bintu byose uri kubona uburyo cyakwitayeho akubahira umuryango akubashye wowe ku giti cyawe ko muri iyi minsi ntabwo byoroshye rwose akubashye iki aca no kwihanganira amadesiziyo yanjye kuko mfite ukuntu iyo mfashe decision nkunda kuyigumaho nkayihagararaho we rero afite ukuntu noneho azi gutwarira uwo muntu umeze nkanjye rero icyo kintu cyampushinze kumva ko niwe nta wundi kuko ushobora kuvuga ngo reka muhakanire completoma ugasanga none imbere yawe hari ukundi bigenze rero hari amakarte menshi afite yatumye nyine navansa ndeka bimwe ndavuga reka nkora ibi n'ubundi umuntu iyo mukundanye nikiza ko nshaka no kujya kwiga ntabwo yabimbuza kandi koko niko bimeze ko n'ubundiga ariko noneho wiga ino niga ino ubwo nyine urumva iyo hajemo umuryango hajemo famiye hari ibyo prioritiza hari n'ibindi nyine uvuga uti yego mfite intego yo kurangiza amasomo yanjye ako mfite n'umuryango rero ibyo byose ndabikombayininga n'akazi kandi gasanzwe kandi noneho akabimfashamo uri kumva ko iyo nitesha uyu muntu hano
nuko nguko urebye urugendo rwagiye nuko nguko rwagiye wese n'iki cyari cyagukuruye kuri Fanny ewana wavuze uti umukobwa rwose ni ukuvuga ngo ukurikije n'igihe twari tumaze urumva ubijyamo watazi yuko ubirimo yego ni ukuvuga ngo ubwo urumva icyo gihe cyose cyagiye gishira umuntu ureba nubwo atabazi ibyo ari byo n'ibyo uri kureba ibyo ari byo uburyo muba muganiramo uburyo wibereye aho ngaho buriya nkunda umuntu muganira hari igihe uganira n'umuntu ukumva aracyakubwira ngo yego nta kintu mwageraho ibyiza ni wa muntu ubwira ikintu ahubwo agashaka ikindi nanone gitandukanye kugira ngo mugire ahantu muhuriza noneho ubwo rero urumva ahanini nicyo nagenda nawe nanamukundiraho kubera yuko nk'iyo twabaga turimo kuganira cyangwa se twasuye nka famiye gutya wabona deba turimo gukora ari yindi koko ifite umumaro koko ubwo urumva kavuga ati uyu mukobwa azi ubwenge yes voilà uyu muntu ndabona afite ubwenge kandi biba ari byiza cyane burya no muri couple ni ukuvuga ngo ugomba kubona uburyo mudahuza ikintu bwa mbere atari ukuvuga ngo ese ibi n'ibi yego ese byagenda gutya yego nta kintu mwageraho mbese nta gucarenje ugomba gushaka ahantu mudahuza none mukaza gushaka none ikintu gifite umwimerere noneho kivuye muri cya kiganiro mwari murimo yego nawe rero ni kameze icyo kintu cyaragukuruye byatanga kuko naragikundaga cyane kandi wenda ukabona mu bakobwa bose muziranye cyangwa abo wagerageje umugabo wanjye nukoresha terime ngo abo yingeze ngo abantu bose wagerageje hanyuma ugasanga nyine bo icyo kintu ntacyo bafite hanyuma rero muza kuza kugera kuri muraberanwa gukundana murabyibuka umunsi wa mbere wamwemereye ko mukundana yego ndabyibuka nabikubwiye hari ukuntu dukunda gukora n'ubu niko bimeze turaza kubigeraho dukunda gukoresha amamesaje cyane ntabwo washobora gucamo amasaha 2 ntarayirisivinga cyangwa atarayibona rero icyo gihe nyine afite ukuntu atavuga ibintu byinshi ariko iyo agiye kuritobora nyine yaritobora ariko uri kumva ko nari nzi iyo gahunda nyine yari yarayimbwiye ko akundi muganira ariko nanone nkumva nanone nyine kwa kundi nyine umanza kuvuga se buriya igihe ni iki cyangwa iki ariko bimbwira nyine ni kuri telefone mbese nyine yaranyandikiye bigeze arampamagaje ari na nijoro kuko ndabyibuka barumuna banjye bajyaga banserereza ngo none uzigarurara kuri telefone ubundi nubwije ukuri nta yindi simukadi natunze itari MTN rero kubikubwira ni iyihe mpamvu nuko bavugaga ngo tigira ahendutse muri iyo epoke kera ibiki ariko ntago nagiraga communication ndende n'abantu nimba ari akazi ni papa fini saa 12 ntago nitabaga telefone ariko we saa 6 saa 7 saa 8 kandi ari buzinduke uko akorera ntagakorera muri Kigali saa 9 ubwo rero icyo gihe yaramumagaye nyine umva nyine arambwira ngo ubise noneho ariko nari naratangiye kubyemera of course ariko atarambwira ngo tube twafixa ibintu nk'ibyo arambwira ngo ejo uzaboneka nyine nzabona nta kazi mfite ndamubwira ndagafite ushaka kumbwira iki se njye mfite n'ukuntu ngira amatsiko yatari ushaka kumbwira iki se kubera ko ukuntu tubayeho ntago tumeze uko kundi bajya bavuga ngo inshuti magara y'umuntu ntago tuzana cye kintu cyo kumva uramutinye ngo niwamubaza ikintu ujya tuvugana nk'uko yaba ari nka musaza wanjye ndi guhamagara kuri telefone ambwira nta kibazo duseka byatari ambwira ati nyamara uri kubiseka kandi ngiye ndumva nshaka ko dura tugashyiraho amatariki ibintu nk'ibi narizi ko kundi izi blague zacu yembo nari serie tunakubye ahita anyohereza message ndende nyine ndamubwira okay nta kibazo ejo niva ku kazi nzakunyuraho tubivuge nawe ava ku kazi kare duhurira ahantu hamwe nyine twafashe n'icyo kurya then turabyemeza donc hari nko muri
kuko urumva twakoze nuze civile yacu yabaye mbere y'amezi 2 dukora ubukwe, yabaye mu kwa 10 noneho hari urukumva hari nko mu kwa 4 ibintu nk'ibyo tuba dushiraho amatariki ya civile ya civile ntoke ariko buretse ariko ko nkumva ntago biragira cyane ariko nkumva oya bindimo ariko nkumva ko abashuti banje benshi ntago bimvishaga ko ndi mu bantu bari hafi gukora ubukwe kubera ko burya apparence yanjye abantu benshi birabaye tone ushobora kubikubwira ngo mfite nabo nabigaga mfite ubukwe ntago benshi bahitaga babyakira kandi nje muri nje nyine numvaga cyushye bagomba nabo kubyumva nkuko urimo kubyumva Fani ugiye gukora ubukwe ko kuri kutubeshya ndambwiye okereka manze ngende mbibwira mu rugo ariko hari n'ikindi kintu nyine yakoze mpita mubwande rero ngiye nkunda surprise engagement nimba kandi byari muri blague duseka sha ahita nkanira ako kanya twicaranye ngo ntago je najya ntera ifi yego ahita guhakanira ako kanya complètement direct kandi ndavuga kandi nashaka umutipe muremure umeze utya ufite izi karite urazifite ariko icyo kintu koko ndataha narakaye ntumva ntabyumva neza ariko kumbe nyine ntarutse tutavuze ibintu byinshi kumbe abifite muri gahunda ariko ko bimusabye anyereye umve afite ukuntu akanira ukagira ngo nta n'ikintu kizaba ko mu anniversaire yanjye rabinkora kenshi nkunda indabo kubera ko ababizi ngo aratangira mu gitondo abunga ururabo paka nimugoroba none arabimisha najyana nabimubaza kwera nabikubwiye twayivuganaga nk'abantu dusanzwe musaza n'undi nkamubwira ya gahunda n'ubu waramani ngo hujyana ngo ariko se ubona kiza cyabyo birabiniki ubina abantu bose bakora ngeze aho ntego nakundereka byihorere ariko yateye ivi rwose birangira surprise yarayikoze ndatuvuga kubera ko ahubwo surprise hatari ntabitekerezaga ndishima cyane umva narishimye cyane kubera ko ukuntu nteye ntago nkunda ibintu by'ibirori ntago najyaga mfite anniversaire nta birori byinshi byahatakitse umushuti wanjye afite ubukwe aho njyayo ariko kuba ngo ibirori biranshishikaje oya ariko kuvaje kubera ko abinturaho gutya kandi nanjye nkunda utuntu tuntunguye numva ndishimye cyane ubwo rero icyo gihe urumva engagement urumva yabaye nko mu kwa 6 nimba ntibeshye ko haciyemo nk'ukwezi dukora civile kuko civile twayikoze mu kwa 10 nuko nguko urebye urugendo rwagenze twabiciyemo urumva ntabwo twaguma mu rugendo gusa oya urugendo rwose urumva ni rurerure cyane abantu baba baragiye bahuriramo nabyo noneho rero reka tubuze sasa tuve mu rugendo rw'ukuntu mwamenyanye ukuntu fiançailles yanyu yagenze ariko copinage byose ukuntu byagenze yari shyushye ese abantu benshi reka mite ikindi kintu cyabishije urakizi njyewe nari umukatolike babyeyi banjye n'abakatolike pure wumvise n'amazina yanjye Marie Epiphanie Uwayezu yego noneho we ni umudive papa we ni pasteur urukumva nta kuntu bitari kuba bishyushye ahubwo se ntabwo byagoranye kubera amadini atari mu rugo iwacu nta kibazo urumva we byari kugorana kuko papa pasteur ntago yaza mu zindi mariage njyewe rero nahinduye idini wowe wahise wemera urahindurira twarabivuganye tujya mu rugo nyine tuvugana na papa ndabafite n'abarumuna banjye n'abakuru banjye hanyuma nyine dusanga nta kintu bitwaye ahantu hose ni ugusenga ikigenzi nuko bose baba basenga Imana kandi ariyo mwese ikindi rero atandukaniyeho n'abandi normalement mu badive ntago bambara ibi bintu byose wa mugani abadive ntago babyambara ariko we nyine kuri we yumva ko burya umuntu niwe ushobora kumenya ikintu areka n'isaha yacyo n'igihe cyacyo apana kumwobrija umubwiye ngo tuvana oya yaravuze ntuzagire ikibazo cy'ibyo ngi umunsi uzumva wenda utakibikunze nkuko urabona ko utambara amaherena ntabwo mfumuye mfumuye utakibikunze uzabireka neza ariko nyine nanjye nkubahiriza ntabwo ushobora kubyambara tugiye gusenga ntabwo ushobora kugira gute ibyo bintu iyo mubasha kubyumvikanaho muri couple
muri ni ukwemera gutandukanye kuko nanjye ndacyakoresha igikatolike cyane ko nicyo navukiyemo ariko ukwemera kwanjye ni ukwe mukagerageza kuguhuza muri famiye biba ari ikintu gikomeye rero icyo kintu twaragitsinze mwaragishoboye kandi ni ikintu gikomeye cyane ku buryo se n'ubu ngubu wamuganye meme na famiye y'igikatolike ntabwo ushobora kongera kujya mu kiliziya n'ibiki mu kiliziya najya ariko abandi bantu bavuga wenda tuvuge kuko nguko mwe mwarabanye umwe ari umudive undi ari umukatolike ugasanga baravuze okay turi busezeranire ntacyo muri mu idini rimwe twumvikanyeho ariko nitugera mu rugo nzakomeza idini ryanjye bisanzwe ni ukuvuga ngo ibintu byose ni ukuganira kandi nanone ni byose biterwa n'urukundo nanone muba mufitanye sibyo ni ukuvuga ngo ku byerekeranye no gusenga tujyana gusenga twese turahaguruka n'umwana twajya gusenga ariko ntabwo navuga nti wowe ugomba oya ni ukuvuga ngo ntabwo biba ari itegeko buriya ni buhoro buhoro ariko ashobora kuba yanabibonye muri sarohani na bibiliya yanjye ndacyayifite y'abakatolike kandi iri kumwe na bibiliya zacu dufite iyo yari asanganywe iyo baduhaye muri mariage donc guhindura burya urusengero ntabwo ari rwo rudefinisa umuntu ukwemera ufite mu mutima dusengera hamwe twiyiriza ubusa hamwe ikintu twapanze tugikorera hamwe ntago yigeze agira ikintu cyo kuvuga ngo ubwo rero uvuyeyo whatever ureba byose uhinduke nta n'ibyo yigeze anatekereza usibye ko yahise abimbwira direct ntibiza niyo shapure ndayifite nawe urayifite donc igihe usenga ubikuye ku mutima niko ntekereza igihe muhujwe n'isengesho mudahujwe n'inzu iriya dusengeramo nta kintu gishobora kuko bijya bikunda kugora abantu bahinduye idini kuvuga ngo ejo mu gitondo ndasubira mu bakatolika oya njyewe ndasubira mu bakatolika kuko kame unibaza mu by'ukuri nk'umwana ari buze gufata ku ruhe ruhande biragorana ndi buze kumuha sinzi ubwo icyo kintu rero nacyo cyatumye ahanini cyongera n'urukundo hagati yacu nyine kuko kirakomeye iyo mubasha guhuriza hamwe mugasenga akubaha imyemerere yawe nawe ukubahiye mukayihuriza hamwe mukashaka ikintu cyabagirira akamaro mwese kandi kivuye mu isengesho rero bidufasha kubaka hanyuma reka tugarukire no kuri mariage yanyu twatinze cyane ku rugendo rwanyu rwo kumenyana kuko nabyo biba ari ingenzi abantu hari igihe umuntu aba yibaza ubundi bamuganira couple kuri bana bamenyaniye bati bahuriye hehe bahuriye mu biki ibintu nk'ibyo kuko nabyo naje gusanga bishobora kuba bigira uruhare mu mibanire y'abantu uko bamenyanye aho bamenyaniye ibintu nk'ibyo ngibyo noneho rero tugarutse mu rugo mumaze harya imyaka ingahe mwubatse tugiye kumara 3 izashira Decembre le 10 niho twakoze mariage muri mariage se iki kibazo nkunda kukibaza abantu benshi mbere y'uko umuntu yimariye hari ukuntu abatekereza urugo koko urugo uko mwarutekerezaga uyu munsi niko mukirubona niko murubona bya bindi byose watekerezaga ukavuga urugo ninshaka umugore biza bimeze gutya na gutya ninshaka umugabo biza bimeze gutya na gutya n'uyu munsi niko donc mugeze iyo mwasanze ariko bimeze hari ibyo abantu batekereza buri muntu wese agira icyo atekereza cye agiye muri gahunda z'urugo twabyita z'urugo uko bizaba bimeze ushobora ni dream ya buri muntu ariko ntabwo bishobora guhura 100%, ntabwo bishoboka kuko wa muntu ugiye kureba hari uko ateye ariko nawe wowe uko uteye ubwo urumva uko bizagenda kose bizasaba yuko imico yawe ushaka aho muyihuriza kugira ngo rwa rugo uko warushakaga ruzaba ari ko rugenda ariko wumvise yuko imico yawe ariyo ugomba kugumana ariko iya mugenzi wawe
ukavuga uti urayishyira ku ruhande ni ikindi kibazo ntabwo ntaho mwahuriza ariko ikintu kibahuza hamwe hagati ni rwa rukundo muba mufitanye kuko nimba mukundana koko mukundana uzamenya yuko ya mico yawe azayihanganira iye nawe ugomba kuyihanganira kandi nanone burya n'ikindi nkunda kuvuga ni ukuvuga ngo hari ikintu kikuba mu mutima nimba ukunda umuntu by'ukuri koko ni ukuvuga ngo ese wowe ushaka yuko agukorera iki nimba umukunda ushaka yuko we agukorera iki icyo wumva ushaka yuko agukorera wowe mutanga ukimukorera nawe nimba hari icyo ari gutekereza wowe ugomba kumukorera nawe ahubwo nagutanga kigukorera ubwo aho bizagera ni hehe muzasanga rwa rugo rwanyu ruhora runezerewe cyane Fani nawe niko wabibonye urebye njyewe nagizeho nabyita challenge ntoya nayo itaramaze n'icyumweru urabona bino by'amabrodo shower sinzi nimba barayigukoreye nanjye narayikorewe nini pe noneho nyuma yaho nkabona n'ayandi ma message y'abandi bantu bubatse mu by'ukuri ni nziza pe kuko hari uko bagufasha hari uko baguherekeza nk'umukobwa biriya ni ibirori umukobwa wese yifuza ariko hari inama ugirwamo sinzi nimba umuntu ashobora kuzigwa ziri ukuri cyangwa se azigwa kugira ngo wowe uzaza apurika simbizi ntabwo nzi intego yabyo normalement ariko nagize challenge haburi nk'iminsi 2 ngo dukore ubukwe nyine dukora ubukwe urumva ndenda kuva iwacu kuko banambwiye ibintu ugomba gukora ibi n'ibi wenda wakunda ibi n'ibi bamutwara barya icyo kintu barakimbye noneho hari ukuntu navuze ntoke ubwo ngiye gukora ubukwe kandi abantu bose bakaba biyatanda ko Fani rwose simbizi ndavuga nibi bintu ngomba kubyubahiriza yego duhaze ngomba kubikora wenda ntabwo ndi bubisite ariko dututire faso uri umubyeyi uri umudamu wenda byawe urugo ndarugiyemo nyine baratwikuruye baritahiye nanjye ndasigara nyine ngiye gutangira kwa Africa Formule saza bakubwiye muri Blood Shower ndatangira mpera ku murongo ariko ntekereza ko yabonye ko cyakuma nasase aranyora umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ageze abona c'est trop ni byinshi cyane narangicara nkubwire ibyo biru wabyihoreye ibyo biru wabikuye hiye ibyo ni ibiki Fani niba atari ibanga ni nk'ibiki ngo barubwire mu basiga utuntu tubiri kuko muri Blood Shower batubwira ibintu byinshi cyane pe ku buryo wa mugani babahangiye wumva biri too much ku muntu muzabigenda kubwira nyuma y'ikiganiro kugira ngo basi n'abandi bana bakorera ama Blood Shower abandi bana umuntu uzareba iyi mission yawe rwose uzagenda ururiwe ntuzashake gukora ibyo undi yakubwiye kuko hari igihe uzabikora ugasanga umugabo wawe agize ngo ufite ikibazo mu mutwe cyangwa se simbizi icyo gihe yarakwicaje arakubwira ati yarambwiye ati ruhuka igihorere rwose ibi ngibi none nangana ngo rero urashaka kugira unyirukane urashaka kunyirukana ko nabigenje uko bandi ise wabikuye ibi ngibi n'ibi nikonje none kwera tuganira nabikubwiye narice namwe tumva rero bambwiye binibi kandi yo bidakunze ubwo abagore barataha kandi je naje kubaka ntago ngomba gusubira niyo mpamvu nakubwiye nayigize mu cyumweru kimwe ubundi atambwira ati hoya biyo sawa kora ikintu uri kumva ko umutima wawe ukubwiye mera nkuko dusanzwe tumeze ariko uri kugira ati ukagira urya ibi ni iki mu gitondo sinzi barimo kuko ngiye nkanjye nko muri Blood Shower reka ngo urugero wowe n'ubwanze kubitubwira yenda rukubwira nyuma ya kamera ngewe baratubwiye yuko umugore azinduka nanjye biri muri izo gahunda fe okay reka nkubwire iki ukora ibiki n'ibiki urumva
kamubwiye kimwe cyari icyo ngicyo normalement nkunda guteka ndanabizi ariko hari ukuntu baye bavuze ngo umugabo ntashobora kugutanga kubyuka icyo cyo ni ikosa rikomeye umugabo ntashobora kubyuka utateguye amazi kuko hari n'uwambwiye ndabyibuka mu bakobwa mwe muzareba ibi bintu simbizi ikintu buryo tujye tuvugisha ukuri ikintu umenyereje umugabo wawe ku munsi wa mbere ukabona arakwihoreye ntaguhaye na kafaveri mu kireke kigukuye arakwihorera nuko bigenda nimba umugabo wawe yari mukuru yiciraga inzara urahageze mu gitondo utangiye kubigira nk'ihame ushobora kubikora uri kumuha keyi ni twese turabikora nka mu masibirenge nawe arabikora cyane noneho hari umugabo rero utabona kubyibura agakeyi uri kumuha cyangwa se uri gushaka kongeramo akandi kantu dukunda kubyita gucana itara gucana akandi gatara nuko ducana itara hari igihe mbwira reka ndicane umenya ryarazimye ntizana ibyo birenge nuko mubwira duseka nyine ariko abagabo bose si bamwe ushobora kubikora uyu munsi atari kuzi ko nari naragize ushaka kubimukorera bwa mbere ukagira ukananirwa ko ngiye mfite n'urugero rw'umudamu w'inshuti yanjye umugabo we ntashobora no gutuma yaba atwite yaba arwaye agomba gufungura inzu akamushyuhira yaza saa 10 z'ijoro yaza donc niko kamenyera afite yavuze ati nge narabyakiriye ariko nanone ushobora kubyakira kugira ngo udasenye ariko bikakwica ariko ukabubayeho nabi ukabaye utishimye nanjye nkomeze iyo ritme nanjye gutangiriraho mu by'ukuri nta n'ukwezi nari kugira ngo ubu n'ubukoroni nari kugera aho nkirevorta ko mfite uko nteye nkavuga none usava pa abantu benshi niko bibera kuko urumva nyine ubumeze nk'uri mu gihano voilà we rero yabonye icyo kintu kwiga mugenzi wawe ukamumenya akunda ibi yanga ibi nawe uko uri kubyiga we nawe niko agomba kubyiga si ngombwa ko wicara ukamubwira ati jyewe ndi kwiga ibi oya wowe murebe kuko nibwo muba mugihura noneho mu gihe runaka umurebe se uyu nguyu akunda iki yanga iki se akunda ko ibintu bigomba kugenda gute urumva n'undi nawe niko ari kubyiga buri wese ku ruhande rwe harimo abiga ubwo urumva rero uko uri kubyiga niko ugomba kureba noneho aho ugomba kwicisha bugufi aho mugomba guhurira mukahura no kuri cya kintu bita communication yego ni ukuvuga ngo hazo turavuga rwose singiye kubeshya urumva byose pe kuko nta bintu byo kugira utundi tuntu umuntu akinga mugenzi we hari abantu babana gutyo bakabana mu by'ukuri hari ibintu bimwe babwirana hanyuma ibindi akabigumana cyangwa se akaba afite indi nshuti ye magara ajya kubibwira ubwo ntago biba ari ibyo urumva ni wa muntu ahubwo icyo ngicyo ntekereza ko ari nawe wakindemyemo kubera ko urumva muri iyo somene ya mbere muba mukiri aba jeune marie ni n'andi mezi ariko aho muba mugikabije nibwo muba mukibana nyine nibwo ugiye kubana n'umuntu kumva iyo atankorera ako kantu ko kumbwira ngo icara nkubwire akanyihorera nyine nanjye nkaguma ndi gusuragoringa kuri izo processes ndi gutekereza ibyo ntakoze kuko nasubiraga no mu message nkasoma ngiye bagendaga bananyandikira nyuma we fande turabizi ntabyo uzi reka tubikwandikire uzajya wiyemforma ndangije nyine mbonye amfungukiye mpita mubwira aho byaturutse icyo gihe ubimubaza umwicaza ukajya kubimubwira wumvaga umeze gute mu mutima we ari nukuba nibyo nakubwiye iyo ukunda umuntu hari icyo wumva wamwifuriza kandi hari n'ibyo ubona udashaka yuko byagira byamuvuna iki hari ibyo nabonaga nyine nkabona no kuko igihe hari uko nakuze nkabona ntago ibi ntabwo nabishobora domiye nuko wambwira ahubwo nkanabigufasha sibyo kubera iki ni ukuvuga ngo ariko yaranduye icyumweru gikurikiye nawe arabikora byari bivunanye noneho ndamubwira nti rero njyewe ubwo nahise numva aho bishobora kuba biva namwe ntabwo ariko gemeza oya njye nkunda yuko byose dufatanya kandi byose tubishyira hamwe
kandi burya iyo mufatanyije niho mugera kure. none se koko imirimo yo mu rugo ubundi murayifatanya mu buzima bwawe cyane cyane mufatanya ibiki mutubwije ukuri to be honest abagabo benshi ntabwo bafasha abagore mu rugo imirimo yo mu rugo nk'urugero urashaka iki wenda guteka gukora isuku gutegura fanazi gutegura reka mbanze mbabwire nakuri urugo ruzi gutegura mutubwize ukuri koko murafatanya imirimo yo mu rugo cyane cyane yose kandi biranashimisha biranagushimisha mbabwire nk'ikintu naheraho nagiye no muri detaye z'ibi byoroshye ni cyantunguye sinzi nimba n'abandi bamama kibabaho nkibyara nyine urumva nabyaye bakoze cesarienne urumva hari ukuntu wihita ukira none mpita ndwariramo igikanu ntakebuka urumva akana ni agahinja ni ukuri kw'Imana yaramfashije hamwe nanasinziraga nkibagirwa ko mfite uruhinja kubera sinakebukaga noneho nkananirwa then ayokipa umwana kumwoza dufite n'ubuvido n'ibiki byose ndakubwiza ukuri ntabwo ari bimwe byo kuvuga ngo ndi kuvuga kuko anyicaye impande n'ibyo uvuze by'imitako turafatanya nimba ari ikindi guhindurira umwana pampa kuko harimo n'abagabo ngo badafata umwana utaranakigeraho niwe wabikoze kuko njyewe narindi mu bindi turafatanya ikintu cyose noneho hari n'igihe tuvuga tuti ariko si uyu munsi ubundi ubungubu dukora iki hari n'ubwo dufata reka twifotoze tukafata telefone tukifotoza ese dukora iki muri salo aka kanya hari ukuntu akunda gukina n'umwana umupira njye nicaye hariya wenda ndi kureba film ubundi baza tukarebera hamwe ibintu mbese mva nkubwira ibintu byose turabifatanya byose guteka ntabwo navuga ngo ni kadira ndo dimanche naba mbeshye mfite ubyiyokipa sinabishobora mbafite n'akandi kazi kandi uranabindura icyo cyo ndakimurusha of course ariko nubwo atakizi nubwo wenda ukimurusha afite ubushake bwo afite azi gukora jus ano maju ya naturel arabizi kundusha ibyo byo ngiye ntabyo nzi gukora jus mu inanasi ni specialite ngiye nkamenya pancakes urumva tugenda tuhana ikintu naba nshaka ko arya ibintu biryoshye icyo gihe nkajya mu gikoni nkabikora ariko ibindi byose turafata ahantu nsindagiriye ku mwana nuko nzi ko abapapa benshi batabikora cyane umwana niyo arize ko akunda umupapa agataha umwana yarira agatavuga ati ese nyina ari he reka oya ahubwo amufata kenshi no kundusha kenshi noneho nk'igihe mba afite n'ibizamini ashobora kujya ataha arushye ko akunda arushye yava muri dushe akaba ari umufata ajya kumuha ibyo kurya njyewe ndi kwiga nyine kugira batamvugisha numva ya masaha arageze hano tujye kuryama umwana yasinziriye ni ukuri icyo niyo example ijya inshoka nkunda kubwira abantu bose kuko sinzi nimba hari ahandi nabibonye niho kuko iyi mbyara nari ndi kwibaza umwana none nagize n'inuze y'ukibyara nyine ikibazo amabere ibiki byose izo ka zose rero yafashe konji araza twicarana mu rugo akajya bimfasha akana ari agahinja akakoza mu mabasa y'iki byose ngeze aho ngiye nkiyicarira nanakize nkajya mbafirima gusa niyo mpamvu mfite ubuvido bwinshi akenshi iyo umugabo afashe umugore cyane mu kinyarwanda iwacu bakunda kuvuga ngo nta mugore hari ikintu yamugiriyeyo abanyarwanda barabyumva barabizi ariko burya nimba uzi yuko ukunda umuntu ibyo wifuza yuko agukorera mutange kubikora